Usinyweni. It was at this moment he knew. Asubiza ungongesha urwo ruziga rwawe. Ese mwana, wo kuki uba ufite kanda ya danger vipi zawe? Nagira kanda si uri kunenduza mu Se mwana, vipi? Ata. Ninde nari nje ngo twongere dupange. Ubu ugarutse kunyikopesha ko? Ni wowe kikunguriza amagorore, twongere dushite ndebe ko nagaruza amayanjye. Hanyuma ko barambwiye ko uyu munsi aribwo uri bunyishyure, aho uje kunyishyura ari he? None ugarutse kwiguriza nanone? Nyine ese twakoze ko turi abavandimwe? Ntabwo ndi umuvandimwe wawe. Ubundi amafaranga umaze kongeramo urayazi? Yazi nyine, sinabwo nyandika mu gakarine. Nangahe se? Ni 12. Ngaho ibaze, 12 ku magororo. Ese ni menshi? Uza nkuguriza dukina nkurya, nkuguriza dukina nkurya. Njyewe ndaza no kuguha ingwate. Y'iki? Njyewe mfite ingwate ya telefone. Iri he? Ako ni iya mabuja. Ugize nguki? Ntari wowe uyizane, ndebe niba byavamo. Ubwo ngubwo mbanze nkugurize dukine. Wakigoryi. Njyewe uranguriza umusheto wa mbere, urumva, nushira unguriza uwa kabiri, noneho nushira nawe unguriza uwa gatatu. Noneho mfite telefone igura 150,000. Nayo ifite ariko. Moment he knew. Wayikuye Yesu. Are you sure? Yarayimaye ngo ninjye kwicagira. None uje kuyikinira biye, mu kanya nakurya ugahita ujya kumuzana. Njye ndabizi neza ko utari bundye. Njye ni ukugaruza amafaranga yanjye nkabazabasha kukwishyura ideni. Noneho rero noneho nta magorori menshi nari mfite nanjye. Yaya se wayashyize hehe wariye ba Hakimu? Narayagurishije, barongeye baragaruka barayagura. Dore mfite none hatanu yonyine. Tugende nyine tuyashete nyine, ariko nawe ujye ukina nyine gakeya. Njyewe urabizi ko ntazi gukina, nta nubwo nzi gupima. Ndakuguriza ubwo njye mfata abiri, wowe ndaguha atatu. Ikibazo. Si ubizi se ko igorora rimwe ndikuguriza kuri 500, uraba ari icyatanu? Ninkurya kuyo wari undimo haraba hiyongeyeho icyatanu. Nyine nawe udukina utandya nyine, dukina utandya. Akira sha. Uramangaye? Ni atatu, dore ngayo. Tujye gukinira Banza hariya. unyereke iyo telefone, banza unyereke iyo Iyo telefone. Telefone yakasamutwe ya indi ya danger noneho. Agaswingingiri bawe. Ni afite Nyika manze ndebe neza. Ese sinayikwereka? Yizana inyembe nyigwatiye kuri ya yandi ufite. Ziba gahambe. Iki? Wagahamba wose wayikoreye nyine, banza uyikorere aho ujya ushaka. He, ngiye no kukurya kugira unabyemere. Mva kandira nyine, dukina utandya mwana, njye ibyo Okay, bintu. ntaribi, ntaribi. Ntaribi, tujye guca subi nyine. Subi? Haguruka tujye. Harya subi ni iki? Dogoma se ntayo uzi ka kari dukinira? Sanari. Turakinira hehe rero? Turakinira he? Tujye hahandi nyine. Wowe ca umurongo, nanjye kanca dogoma. Ca heza, ca ahantu heza utaza kunyima. Sindakwiba we. It was at this Ese moment nkuciye he knew. gutya, aho twari gukina gutya, none reba ukuntu uciye wowe. Sheta. No A level. Iyanjye ni iyi ngiyi. Yawe niriya ariko. Ako se warasaze wowe? Iyanjye ni isa gutya, irimo akantu kameze gutya. Kandi wata utangiye kunyiba. Ziba aho ngaho se. Yanjye irimo utuntu tw'udutebetebe niyi. Katurebe. Ariko ubundi kanigire ku iri hafi. Cyangwa kikorere, genda ufata iyawe. Ubu n'ubundi se ndi bukurye? Ninjye kambe, ninjye kambe. Wowe wa mbere nyine ki. No A level. Usinyweni. Wahunuye, wahushije. Mva nkubwire mwana, mva nkubwire. Utambwira ngo uraponyotse. Mva nyine mbanze nkubwire ukuntu Iki se? bimeze. N'iki kintu kiri kunkubitisha kamanzi. Wagikuyemo sitone ntijomerera iyanjye. Baburetse ariko. Nese si wakinye? No A level. Nese kuri gusa njye nabikubwira urabyanga. Ndetse nangira gukina na waterero ni iki ngiki? Nese kuri gushyiramo ibipine nyine byegeze ku ruhande, kina si wowe ugezweho. Yoho, wahunuye, wahunuye. Ngaho kina turebe. Ndagumya ngaterete gake gake. Genda ukine, ni wowe Uri ugezweho. muri ikinisha utabishaka. Uri muri ikinisha utabishaka kugira ngo uje kuntsinda. Aho ngaho ntabwo wihamije, aho ngaho ntabwo wihamije. Nese uranege kuko nkina se? Uranege kuko nkina se? Genda ukine ahubwo. Njyewe ibyo bintu ntabwo nabyemera. Va. Kina, Ongere kina. nikinire. It was at this moment he knew. Uri kwegeza. Wata uri kwegeza. Uri kwegeza. Ndakinira aho nshaka hose kuri kugira ngo ntabwo kuri Nese oya, gukinira uri hariya. kwegeza. Vaho, ngomba no gukinira aha ngaha. Gukubura nta birimo, wikubura. It was at this moment he knew. Hunu, hunu, hunu. Wayihujije nyine. Kimwe kimwe sha. Nta kibazo. Ngaho ngaho. Noneho ahantu nitaye ndagasa. Sawa nyine, wahembye itsinda cya gihe, ariko ubu ngubu nanjye ndaguha. Ọlọ́run ọba gbọ́. Subiza uranyibye wana, Oya. subiza uranyibye, subiza, ntabwo nabyemera uzabaza, ntabwo nabyemera uzabaza. Watangira- Ntabwo waturuka hariya ngo uze ugwe aha ngaha wapi. Nese Wakaguye sinembeje. hariya ni kure, ntabwo wakaguye nk'aha ngaha. Nyine itonde. Kwaba ari ukunyura rero. Kanjomeri. What? Ndekera aho ngaho, ndekera aho ngaho, ntunkoreho, ntunkoreho. Yanjye ntuyikoreho. Tonde turebe. Uri he wowe? Ngende hariya, ngende aha ngaha. Wowe uri aho? Eh. Gumaho. Kina Aha rero. Nese Ukuntu byari bimeze. Byari bimeze uko. Nese uri gushyiraho urukuta ngo njye sinyibone se? Ye, nese ujye sinyigiye gukina se ngomba gukora inka yanjye uko nshaka. Icya mbere cy'ingiyi niyo nashese niyo yanjye. Wowe urantegeka ku byo nkina wowe. Ariko ubundi mwana, ngiye mwana, ngiye ibyo bintu muzajya munkora njye ntabwo nzabyemera. Kina nyine kanijomere. Sawa. You don't know now, but I'm gonna tell you something. Pameho, pameho, ntameho ushyiraho. Ese kina vuba wintinze? Njye nshaka Ese ngiye kukurya ngomba vuba. gukina uko nshaka. Ubundi ya telefone iri he? Njye nshaka kukurya, njye nshaka kukurya. It was at this moment he knew. Wowe! Wa turi kwegeza. Njye Gumaho ntabwo nyine nabyemera. nanjye manze nkine, gumaho manze nkine. Nese nari ngiye gukina nyine, ngiye Aho nari ninjye ngiye nkina, gukina. ninjye nkina. Ubundi ugiye kwihanyira sha. Funke. Ugiye kwihanyira. Wikegeza nyine. Nge Reka kwegeza. nge se aha ngaha se nari ndi, Ni se aha hano ngaha se. nari ndi, dore ni aha ngaha ariko ni aha ngaha. Ni aha ngaha ariko. Nge ariko ni aha ngaha mwana, nge nongeye Kumvikane. mwana. Kumvikane icyo ariko mwana Ndatwara inguzanyo zanjye. Inguzanyo zawe se ziki mwana, ntuzanamenye. Ariko mwana, ubundi nge uratangiye Ngiye gute nzajya kuguriza? Uratangiye. Naho n'amahane. Uratangiye mwana, uratangiye mwana. Naba uzi ko ubu Nge nzajya no kukurega, ndakurega kuri mabuja, nge ndakurega kuri mabuja. Itonde Nge inka nsibure. yanjye nikinire noneho. Itonde Ngewe nsibure. ugiye gukina mere. Ukine mu mahoro. Bwiriya genda uyizane. Ukine mu mahoro cyangwa ujidure. Neza. Iyo nari aha ngaha. Ajya sinari aha ngaha. Ni aho ngaho. Nanjye nari ndaha. Njye ni. Iyo nkwiye. Buretse, buretse. Jina la Yesu mundebere uyu muntu. Kubura ko nta birimo ariko waretse gukubura wakinye ibyo kimwe. Uno wahushije. Ziba gahambe gahambe urasa njye nanakumena muginga we. It was at this moment he knew. Umaho. Va mu nzira se. Njye ntabwo nabyemera, uranyibye mwana. Njye ntabwo nabyemera mwana. Sinyiriye. Twavuganye ko nta nkuru uri buhamye. Ntaho twavuga ko nta nkuru buhamye kubera ari Kubera iki se? Wapishange, ntabwo nabyemera mwana. Zibaho. Twavuze yuko ninkurya urabyemera. Nakuriye we. Ahubwo inka ziriye. Njye niba ari n'ibi byawe, njye ntabwo tuzongera no gukina. Mereza se. Njye n'undi munsi nari nabikubwiye, ntukajye unkinisha. Nimba twavuze ko ari ukukurya, ni ukukurya. Wata ntureba. Njye na nanjye noneho ngomba njye niba ari n'ibi byawe, noneho njye ibyo noneho. Ba witonze. Njye mvaho, njye mvaho, njye Ba witonze. Njye mvaho. Ba witonze. No, ushaka n'ibyo Ba witonze. Tugikine se. Ba witonze. Zana ya phone nyine, zana ya phone. Njye nayo kwa kariya mabusha njyewe noneho. Urazana ya phone. Njye niyo mabusha, njye mvaho. Zana ya phone. Njye mvaho, njyewe mwana baye, mwana baye, njyewe. What? Njyewe telefone y'abandi mwana, ujye wazanye telefone y'abandi, njye Y'abandi? Y'abandi. Njyewe ngenzana telefone y'abandi, njyewe ya wa mabyiwo, njye ndajya no kukireba. Ugize ngo Uretse njye ndajya no kukirega kwa mudugudu, ndetse ngiye kubibwira mabuja wa mabyiwo, dore uko gisa cyo karya amabyiwo iyo mwirinda.